Byinshi cyane mutigeze mumenya kuri iyi filime ya Krish. Iyi ni filime yakunzwe cyane kandi igakundwa n'abantu benshi cyane. Rero hari abantu muhora mwibaza ngo Krish 4 ngo izasohoka ryari, abandi bakavuga ati ngo Krish 4 yarasohotse. Ibyo byose muba muri kwibaza ntago ari byo. Krish 4 iracyari mu itegurwa kandi iracyari gukorwa. Ngiye tugiye kubona muri iki kiganiro ni Kwizera Jean de Dieu. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu makuru cyangwa documentaire za filime. Nta handi uzakura ubumenyi bwizewe atari kuri iyi channel. Rero ndaje njye nkubwire iby'iyi filime n'uburyo irimo gutegurwa. Ubundi bavuga ko filime ya Krish ari filime yakunzwe cyane. Uhereye ku gice cya mbere ukazamuka ku gice cya kabiri, izi filime zari ziryoshye cyane. Niba warabonye mu gice cya mbere Krish aho aba ari guciza Jadu kugira ngo abashinzwe umutekano, polisi iba yamwigabiye ngo kugira ngo bajye kumushyira ku karubanda bamurase. Ariko birangira n'ubundi Jadu Simani bamujyanye, bajya kumurasa Krish se cyangwa Rohit akitanga akabasha kuba yakiza Jadu. Mu gice cya gatatu wabonye ko Krish ajya gutabara se aho aba yarafunzwe, ariko ntabwo biza kuza gukunda, ahubwo mu gice cya kane niho aza kuza kumutabara. Ese kubera iki ubundi mu gice cya kabiri Krish ajya gutabara se akamuzana, nyuma yaho mu gice cya gatatu bakazongera bakamushimuta? Bivuga ko aho Kale aba yararemaye cyane, yarabuze urugingo rwazamufasha kugira ngo abashe kuba yava mwa kariya kagare. Biba ngombwa ko azitabaza DNA za Rohit kugira ngo abashe kuba yahaguruka. Mu kuzibona mubona ibintu akora ukuntu biba bitangaje cyane. Rero Kale ajya kwiyerekana aho abantu bose bari, agatangira gukontorora amateleviziyo yose. Nibwo guhita atangira gutera abantu ubwoba, ariko bitewe n'uko aba yasize Krish amwangije cyane, biba ngombwa ko Rohit yitanga afashe ya karamu ye agacishamo ubuzima bwe bwose akabuha Krish. Nibwo Krish nibwo kubyuka ajya kureba aho Kale ari gukanga abantu. Niba warabonye aho akana kavuga koko twiteguye kuba twahangana nawe, nibwo Krish ahita aza. Rero iyi ni filime rero iri gutegurwa, igice cya kane mwari mugitegereje cyane. Iyi filime iri gushutingwa bitewe n'uko habayemo imbogamizi nyinshi cyane zo kuba batoza aba bakinnyi kugira ngo babashe kuba bazabikora neza. Rero iyi filime biri kuvuga ko ishobora gusohoka mu mwaka w'2027. Rero abantu bakomeza kubabeshya ngo filime ngo Krish 4 ngo irahari, abantu mwese musubize amerwe mu isaho kuko iyi filime ntago iraganya gusohoka. Reka mbabwire ati mukomeze kugira ibihe byiza, njye twabanaga yari Kwizera Jean de Dieu. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro.